Song of Lowino ni igitabo kigizwe n'imivugo myinshi ishingiye ku gahinda k'umugore wo mu gace k'icyaro uba warashatse umugabo akaza gutwarwa n'imibereho ishingiye ku buzima bw'abanyamahanga b'i Burayi na Amerika, agashaka ko buri kimwe cyo mu gace k'iwabo kimera nk'ibyo mu bice by'i Burayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ari nako gace kaba kiswe Western muri Song of Lowino. Tugiye kuganira ku gitabo cyanditswe na Okote Pibitek kitwa Song of Lowino. Ni igitabo gikubiyemo imivugo igaragaza agahinda k'umugore wo mu gace ka Acholi aba yaratewe n'umugabo we witwa Okoli, cyanditswe mu mwaka w'1966. Gusa ubusanzwe mu miterere yacyo ni ibitekerezo by'umukina nkuru w'umugore ubuvuga ikibazo aterwa no kuba umugabo watabasha kumva ubwiza bw'umuco wabo. Ni igihangano cy'umwanditsi Okote Pibitek, ni umusizi w'umugande wamenyekanye ku gihangano cye Song of Lowino ku ruhando mpuzamahanga rw'abanditsi b'Abanyafurika. Yavutse mu mwaka w'1931, aza kwitaba Imana mu mwaka w'1982, ubwo yari afite imyaka 51 y'amavuko. Song of Lowino ni igitabo cy'imivugo cyabanje kwandikwa mu rurimi rwa Acholi, nyuma kiza guhindurwa mu ndimi zitandukanye zirimo n'Icyongereza. Iki gihangano cyaciye agahigo ko kuba kimwe mu byatumye abasomyi b'inyandiko zishingiye ku mico ya Afurika, imigenzo gakondo n'imyizerere, bagira icyo bamenya ku buvanganzo nyafurika bushingiye ku muco. Imivugo yo muri iki gitabo Song of Lowino bwa mbere yari yanditse mu rurimi rwa Acholi, aho Song of Lowino bavugaga ngo Weripa Lowino, n'ururimi rwo mu gice cy'amajyaruguru ya Uganda hitwa Gulu, ari naho umwanditsi Okote Pibitek yavukiye. Song of Lowino ni igihangano cyerekana ubuzima n'imigenzo y'abaturage ba Acholi mbere y'imyaka y'1970, ubwo abakoloni bari bamaze kuganza ibikorwa byo mu bice bya Afurika bitandukanye n'abaturage bo mu duce twa Buganda cyangwa se Banyoro. Abaturage ba Acholi babaga mu gice gisa n'igiteye imbere mu majyaruguru ashyira iburengerazuba bwa Uganda. Ni bamwe mu baturage bo mu bisekuruza bya Luo bavugaga ururimi rujya kumera nka Bantu language. Abaturage ba Acholi bari abahinzi n'aborozi, aho abagabo babo babaga bemerewe gushaka umugore urenze umwe. Umwaduko w'abazungu w'abakoloni wahinduye imigenzo n'umuco wa Acholi, ari naho Okote Pibitek yakwinganzo yo kwinjira mu nganzo ishingiye ku muco wa Afurika, maze abigaragaza mu gahinda k'umukina nkuru mukuru witwa Lowino. Ahangaha abagaragaza ko atishimiye kuba umugabo we yaremeye kwangiza umuco wabo akabikora nkana. Nyuma yo kumenya inkomoko y'igitekerezo cyo kwandika Song of Lowino mu ncamake, reka twinjire mu kindi gice kigaragaza agahinda Lowino afitiye umugabo we Okol. Mu ntangiriro z'agahinda ka Lowino atangira avuga itandukaniro riri hagati ye n'umugabo we, ahaterwa agahinda n'uko umugabo we adakunda abirabura n'imigenzo yabo kuko aba yaramaze kwakira imico y'Abanyaburayi. Lowino biramubabaza akabwira umugabo we guhagarika kwanga abaturage akomokamo. Avuga ko abirabura basigajwe inyuma ndetse n'imigenzo yabo ni mibi rwose, imbyino zabo ziganisha mu byaha, ni injiji, abakene n'abarwayi. Lowino aterwa agahinda n'uko umugabo we bashakanye aba atakimwubaha akanamusuzugurana n'abandi bantu. Umugabo wanjye afata nabi kimwe n'ababyeyi banjye, avuga amagambo atari meza kuri mama ndetse binteye isoni. Lowino nyuma yo kugaragaza ko umugabo we atakimwishimira nka mbere, yongera kwerekana agahinda ko kuba umugabo yarashatse undi mugore. Uyu mugore uba witwa Clementina ntabwo aba ameze nka Lowino, we aba yifata nk'umunyaburayi kimwe nk'umugabo we. Mu kuvuga ikimubabaza yegeranye na Clementina mu miterere, aho yerekana ukuntu Clementina ari umukobwa mubi wisiga ibirungo by'ubwiza ahantu hose ngo akunda agaragare neza nk'umukobwa ubugezweho n'ibindi bitamenyerewe mu muco wa Acholi, ari nawo Lowino aba atsimbarayeho. Lowino avuga ko ari we mukobwa mwiza urusha uburanga Clementina kuko ibyo byose aba yisize biba ari byiza ku banyaburayi ariko ari bibi iwabo muri Acholi. Umugabo wanjye ntabwo agikundana n'utakigezweho, asigaye akundana n'umukobwa ugezweho, izina ry'uwo munyaburanga ni Clementina. Akimara kuvuga imiterere ya Clementina uba warakunzwe n'umugabo we, igisigara ni ukugaragaza uburyo nubwo aba ari mwiza bitandukanye n'imiterere yo mu muco wacu ari umugabo we yarakuriyemo, akerekana ububi bw'uwo mukobwa ugezweho. Mu yandi magambo avuga ko adashamaje. Muvandi, uramutse ubonye Clementina, niwe mukobwa mwiza ashaka, ugaragara nk'umuzungukazi, iminwa yirasa n'umutuku nk'uko ikara riba rigurumana, yisize ifu mu maso, mbese ubona ko bisa nabi. Ikigaragaza ko Lowino ataba yishimiye amahitamo y'umugabo we gushaka undi mugore nyuma yo kuvuga ububi bwe, avuga ko byatumye mu mutwe yumva atamerewe neza kugeza aho yumvaga yakwiyambaza abandi bantu ngo batambe igitambo ku bakurambira ariko akunda amererwe neza. Impumuro mba numva intera uburwayi, ndetse impumuro y'amapuderi izamura imyuka mibi mu mutwe wanjye, bikaba ngombwa ko hakenerwa itungo rikomoka mu dusangiye isano ryo gutangaho igitambo kugira ngo nongere numve ntuje. Igitabo Song of Lowino kibanda ku myitwarire y'umukina nkuru Lowino mu mivugo ye
cyerekana ko nubwo yari afite agahinda kuko umugabo we yateshutse ku muco gakondo w'iwabo bitabujije ko akimukunda. Mu muco wacu rero we n'umugabo we bakomokagamo gushaka abagore benshi biba byemeye nk'uko twabibonye, ariko rero nagerageza guhisha amarangamutima mufitiye no kumufuhira, bikarangira yerekanye ko nubwo yemerewe gushaka abagore benshi amufuhira cyane kuba yarahisemo gushaka umugore wigize umuzungu kazi. Mumbabarire bavandimwe, ntimutekereze ko ndimo gutukana n'umugore dusangiye umugabo wanjye. Ntimutekereze ko ururimi rwanjye ruri kuvugishwa no gufuha. Abakomeje gutsimbarara no kwerekana ko afuhira umugabo we, bikamwanga mu nda akavuga ukuri yashakaga kugaragaza. Sinigeze mpakana, nafushye buhoro. Ntabwo ari byiza kubeshya, twese tubabajwe no gufuha buhoro. Bishobora kwizana utabizi nk'indwara itera umuriro itungura abantu nk'imitingito. Gusura mutubonye umugore mwiza dusangiye umugabo wanjye, wumva utamwishimiye buhoro. Rabona kimara kwisubiraho akavuga uburyo abangamiwe no kubona umugabo we yarakuruwe n'uburanga bwa Clementina, yongera kwibasira umuco wo mu gace k'iburengerazuba. Urubuga memoironline.com ruvuga ko kwibasira imigenzo n'imico yo mu gace k'iburengerazuba ari ryo zingiro ryatumye igitabo Song of Rowena kimenyekana cyane mu ruhando rw'ingano zishingiye ku bisigo n'imivugo. Wakot Pibiteke and Song of Rowena yagerageje gushyiramo imikaraga binyujije ku mukina nkuru Rowino, yerekana ingingo zivuga ku migenzo y'igice cy'iburengerazuba. Rowino aba yerekana uburyo ibikorwa byabo biba atari byiza, aho bifata nk'ubujiji cyangwa se uburyarya, akongera akagaruka ku migenzo n'umuco gakondo. Ubu umwemerera kwivuga bisesuye yisanzuye nk'umugore. Okote kandi ntiyashatse kwerekana Rowino abogamira ku muco n'imigenzo bye, ahubwo yerekanaga ko iby'abanyaburayi ari ibyabo n'iby'abirabura ari ibyabo, byose bidakwiye guhindura imyitwarire ishingiye ku muco wa Afrika. Rowino avuga ko imigenzo y'abazungu ari bibereye, atanatekereza ko bagomba gukurikiza umuco we gakondo. Sinumva imyitwarire y'abanyamahanga, ariko nanone sinanga imigenzo yabo. Mu gushimangira ko atarutisha imigenzo yabo y'abanyamahanga cyangwa ngo y'abanyamahanga isimburi y'iwabo gakondo, yakoresheje umugani uvuga ngo "The pumpkin in the old homestead must not be uprooted." Yashakaga kuvuga ko buri gahugu kagomba kugira umuco wako. Umwanditsi Kot Pibiteg yasobanuye ijambo pumpkin nk'ikiribwa gihenze gusa kikagira ingaruka mbi mu mico ya Acholi. Rowino mu kwerekana ko atishimiye imigenzo n'ibikorwa byo mu gice cy'iburengerazuba, avuga ko adashobora kubyina imbyino iyo ari yo yose itari yo mu muco wa Acholi. "Sinshobora kubyina rumba, mama yangigishije imbyino nziza za Acholi. Sinzi kubyina imbyino z'abazungu, sinzigera nkuvaho. Sinshobora kubyina samba, wambonye imbyino mu mbyino ya Orake, imbyino y'urubyiruko, imbyino yabi wacu." Akot Pibitek yavugaga kandi ku bakoloni bateshaga agaciro imbyino za Afrika, kuko ubusanzwe yavugaga ko abanyaburayi babyina bambaye ubusa. Rowino akerekana ko adashyigikiye imbyino zikorwa muri ubwo buryo, aho yavugaga ko adashobora kuva ku mbyino nzima itanga ubuzima ya Acholi. "Iyo ingoma zitangiye gusuka, urubyiruko rw'iwacu ruzamura umukungugu mwinshi, ukabyina ushishikaye birambye, ukabyina mu cyubahiro ubyishimiye, ubyinana ibikubara, ukarushanwa, ukishongora, ukiyemera, ugahindura byose." Rowino akimara kugaragaza uko yishimira imbyino zo muri Acholi, agaruka ku ruhande rw'imbyino z'iburayi uko zibyinwa bitandukanye n'izo mu muco wa Acholi, nyamara umugabo we azikunda cyane yaracitse kuziwabo gakondo. Uko niko Rowino abasobanura uko zibyinwa, kandi wabatumva ukuntu bishoboka mu muco wabo. "Buri mugabo aba afite umugore, nubwo aba atari umugore we, babyinira imbere mu nzu, ndetse nta rumuri ruhari, nta soni bafite, buri wese afashe undi, begeranye, bamatanye, badashobora guhumeka." Ku rundi ruhande Rowino aterwa agahinda no kubona umugabo we yarataye umuco wacu agakurikiza imyitwarire y'abanyamahanga. Okote yanditse avuga ko usibye imbyino Rowino atishimira, no gusomanira mu ruhame batishimiye ko umugabo we bimukurura, kuko abona ko ari bibi mu gace k'iwabo. "Umusoma ku itama nk'uko abazungu babigenza, umusoma iminwa yose nk'uko abazungu babigenza, mugahuza iminwa nk'uko abazungu babigenza." Rowino avuga ukuntu akiri umukobwa muto umugabo we yamurambagije bigatuma aza no kumutsindira, yamara kwibuka uko umugabo we bashyingiranywe n'ukuntu urugo rwabo rwari rumeze neza, agahindurijwe akagaragaza uko yari amerewe muri icyo gihe. "Igihe umugabo wanjye yandambagizaga, ubwo ngatambuka nibakwe, nkongera ngatambuka, nkanaga ijosi ryanjye rirerire, gutya na kuriya nk'ururabo rwa Yonoriri rwizunguza mu kayaga gatuje." Aya magambo avuga n'ibyishimo mu minsi ya mbere y'ubuzima bwe n'umugabo we, atarayoboka imigenzo n'imico y'abanyamahanga mara kuyavuga, agasoza agaruka ku mubano w'urugo rwe muri iyi minsi ko umugabo we atakimukunda. "Umugabo wanjye avuga ko atagishaka umugore ufite ibihanga mu menyo, asigaye akundana n'umugore ufite mu kanwa huzuye amenyo yose."
Yesu yandika imikarago ivuga ku itandukaniro ry'ubwiza n'ububi mu gitabo Song of Rowena. Ni naho Rowena hera avuga ko umugabo wamubwira ko amwanduriza ibiryamirwa. Avuga ko ntuma amashuka y'uburiribwe yandura ndetse n'uburiribwe bukandura, avuga ko nkanura nabi cyane iyo ngerageje kwisiga. Ku rundi ruhande Rowena ashimagiza ubwiza bwe n'ubwiza bw'abantu biwabo, avuga ko yishimira ukuntu bavutse bafite ubwiza karemano, akongeraho ko n'ubwiza bw'abazungukazi bataba bifuza kubuhindura ngo bigane ubwiza bwa Rowena. Nishimira umusatsi navutse mfite, ndetse nk'uko nta muzungukazi wifuza gukora umusatsi nk'uwanjye kubera ko yishimira umusatsi yavutse afite. Usibye kuba Rowena ashimishwa n'ubwiza bwe karemano, ashimishwa kandi na buri gikorwa cyose kibarizwa mu muco wa Acholi, ndetse ntaba anashaka kugira uko yihindura ngo agaragare nk'umunyamahanga w'umuzungukazi, ari nabyo abashaka ko umugabo we akurikiza. Ubutumwa Rowena atanga ku mugore w'umunyafurika kazi ni ukutihutira kwihinduza uko yaremwe ngo imisatsi ye igire nk'uko abanyaburayi babigenza, kuko w'ubusanzwe ari umuco wabo. Buri wese aba agomba kugumana uburanga yaremanywe adatakaje indangagaciro z'umuco wabo. Igisigo cya Rowena kibanze ku kubungabunga umuco n'imigenzo no kumenya ko buri wese akwiye gusigasira iby'iwabo. Rowena bavuga ko umuco w'abanyaburayi ari mwiza ku banyaburayi, ndetse n'uw'abanyafurika ari mwiza ku banyafurika, gusa wo kerekana ko nubwo bimeze bityo adashyigikira umugabo we mu gutakaza iby'iwabo, kuko kuri we atari byiza kubura indangagaciro z'umuco wa Acholi. Okoti yerekanye Rowena avuga ko umugabo we atagikunda ibiribwa by'iwabo, kuko abavuga ko ari ibiribwa bikennye atazi n'impamvu agomba gukomeza kubirya kuko biba byashyizwe ahantu hasa nabi. Umugabo wa Rowena kandi avuga ko atagikunda imbabura z'iwabo kuko zitera umwanda. Rwose nanga imbabura z'amakara, buri kintu kizawe ziba zandujwe n'amakara, ndetse buri kintu cyose ukozeho gihinduka umukara, ikindi inzara z'intoki zawe zisa n'iz'umuvuzi kazi gakondo. Bidatinze Rowena nawe ahita asubiza umugabo we ko nubwo atishimira imikoreshereze y'imbabura z'iwabo, nawe adakunda gukoresha imbabura za kizungu. Mba mfite ubwoba bw'imbabura y'amashanyarazi, sinkunda kuyikoresha kubera ko ubuhagaze iyo uri muteka. Gusa nubwo bavuga ko agira ubwoba bwo gukoresha imbabura y'amashanyarazi, asaba imbabazi umugabo we akamubwira ko atazi guteka ibiribwa bya kizungu, ko n'imbabura zabo zitwika abazikoresha. Ntabwo nzi guteka nk'abazungukazi, ntabwo nishimira ibiribwa by'abazungu, ndetse nuko barya ni gute nabimenya, ese ubundi kubera iki ngomba kubimenya? Umusizi yerekana ko Rowena yagize intege nke zo kwiga uko bakoresha ibikoresho bya kizungu, gusa Rowena nawe yemera ko atazi kubikoresha uretse kuba avuga ko nta mpamvu yatuma abikoresha. Ku rundi ruhande Rowena ntabwo aba yumva ukuntu umuntu abara amasaha agendeye ku biribwa, kimwe mu biba biranga umugabo we. Aba kandi ashinja umugabo we kudaha umwanya abashyitsi, mu gihe mu muco wabo iyo umuntu abagendere bamuganiriza bakamwereka ko bishimiye kuba basuye, gusa umugabo we aho aba ageze nta mwanya babifitiye. Ntajya atebya n'umuntu n'umwe, avuga ko nta mwanya afite wo kwicara ku muriro wa nimugoroba. Okoti yavugaga ko nubwo umugabo wa Rowena igihe agifata nk'igicuruzwa wasanga ku isoko gishobora kugurwa no kugurishwa, kandi kikaba kidashobora gutakazwa, umuco wacu uriho igihe gishobora gukoreshwa kugeza igihe kirangiriye. Ibi ni nabyo Rowena ababwira umugabo we. Mu bumenyi bw'umuco wacu, igihe ntigishobora gucibwamo ibice, mu masegonda n'iminota ntigishira nk'umuvinyo mu kibindi unyobwa kugeza ukonotsemo. Rowena nanone abahangayikishijwe n'uko umugabo we atazi kwakira no guha ikaze abamugendereye, ko ahubwo iyo bageze hafi y'umuryango ako kanya atangira kubabaza ibibazo bya hato na hato, ibyo abona ko harimo kubiyemeraho. Ikindi ni uko abantu iyo barimo kurira bamutera guhinduka, ntiyite kumenya ikibariza kuko baba bamubuza gukora imirimo ye. Avuga ko adashaka kumva urusaku abana barira, ndetse uko bitsamura biramubangamira. Umwanditsi Koti Bibi Teke yagaragaje ubushobozi bwe gukoresha amagambo n'imivugo bikungahaye mu nganzo y'ibisigo ngo biryoshye igihangano cye. Agerageza kugereranya ibikorwa byo mu gihe cy'ikoranabuhanga n'ibyo mu gihe cya Acholi, uko mu masaha y'igitondo umurimo wakorwaga. Iyo izuba rimaze kurasa imirasire yaryo ityaye igatangira gutwika ibabaza ku migongo y'ababyeyi bari gutera cyangwa gusarura, iki nicyo gihe ujyana amazi yo kunywa uyashyira abari mu kazi. Rowena ntabwo yumva akamaro ko kuyoborwa n'igihe ngo ikintu cyose gikorwe mu gihe runaka hatabayeho gutegeka igihe. Abavuga ko konsa umwana atari ibintu umuntu agomba gushyiraho igihe ntarengwa, iyo abana bashonje bagomba konswa, mu gihe umugabo we aba abona ko umwana agomba konka bitewe n'amasaha nubwo yaba adashonje. Umwanditsi agaragaza ko Rowena aterwa agahinda n'ingingo zishingiye ku madini, ubuzima na politike. Okola abashaka ko Rowena abatizwa, gusa Rowena avuga ko mukuru we wari mu idini rya Protestanti yavunitse cyane kugira ngo ahabwe izina. Ibyatumye Rowena ajya mu nyigisho z'ishuri ry'abakatolike, gusa akavuga ko atigeze ahatinda yahise yigendera.
Nahise nirukanga mva mu rusaku rutari rufite ibisobanuro nimugoroba nk'inyoni za parotsi cyangwa ibikona amagambo basakuzaga ntabwo nyumva. Ikindi nuko rwe n'abatumva ukuntu umugabo we atishimira ko yakira abaturanyi be cyangwa b'umugabo we mu nzu kuko bavuga ko bashobora kumwanduriza inzu bakanatera abana b'indwara. Umugabo wanjye yijijutira ko mpikaza abashyitsi badakwiye kwinjira mu nzu ye. Kori ntago bagikunda gukoresha imiti gakondo yiwabo ariko rumwe batabikora yemera ko rimwe na rimwe ivura. Kuba yarahindutse umukristo kandi yaranize bituma ahinduka umuheza ngo niwe imyemerere y'iyobokamana arishya. Usibye kuba atishimira ibikorwa by'ubuvuzi rubi navuga ko abashaka kubisibanganya burundu aho amubuza no kujya gusura abavuzi biwabo cyangwa ngo ajye kubaza bakuri igihe yagize ikibazo akavuga ko naramuka asuye yazanamukubita. Umugabo wanjye ntera ubwoba kazankubita indamuka nongeye gusura umuvuzi gakondo. Akora akomeza kumubwira gukoresha imiti ya kizungu kuko ngo iyo umuntu arwaye arembye ari hafi yo gupfa imiti ya kizungu imuvura. Gusa rwino nawe ntabihakana ahubwo arabyemera. Nukuri imiti ya kizungu ifite imbaraga ariko imiti ya chori nayo ifite imbaraga. Indwara irakira nuko igihe cyawe kiba kitaragera. Ikiba kimutera kuvuga aya magambo nuko ngo iyo urupfu ruje rukomanga nta muntu ushobora kuruhagarika. Aho wabwira umugabo we okori ko n'imiti ya kizungu idafite ubushobozi bwo kubuza umurwayi kuba yakwitaba Imana, ibimenyetso birimo ishapure, amasengesho n'indi migenzo, nta na kimwe gishobora kugarura uwagiye. Iyo urupfu ruje gutwara umuntu ruza rudateguje, ruza rutunguranye nk'uko umuntu yitsamura. Imbaraga n'ubuhanga bigaragara mu gihangano Song of Rowena bishingiye mu buhanga umwanditsi yakoresheje yerekana umukina nkuru w'umugore w'ubutarigeze agera mu ishuri. Akaza kumenya ibikenewe n'abaturage biwabo mu kubungabunga umuco n'indangagaciro byabo. Bwa mbere atangira agaragaza ko atishimiye kubona abantu bava ku ndangagaciro zabo, avuga ikimutera agahinda aterwa n'umugabo we. Kandi nk'umusizi w'umuhanga ntabwo yerekana ko umuco nyafurika ari wo mwiza kurusha umuco w'abanyaburayi, kwerekana ko atabogamira umuco wabo. Rowena bivuga muri aya magambo: nyumva ko inshuti yanjye ya kera, imigenzo y'abakurambere bawe ni myiza, imyemerere yabo irakomeye ntacyo ifite. Ntabwo ijegajega, ntishobora kumenwa byoroshye, ntabwo ishobora guhuhwa n'imiyaga, kubera ko imizi yayishoka ikagera hasi mu butaka. Sindi kumva imigenzereze y'abanyamahanga, ariko sindarwanya imigenzo yabo. Kuki ushobora kurwanya iyiwanyu? Nyuma yo kumenya agahinda Rowena abafite mu gitabo Song of Rowena, Akot Pibiteke n'umwe mu banditsi bamenyekanye muri Afurika, abinyujije mu buhanga bwe bwo guhanga inganzo ishingiye ku bisigo n'imivugo. Iki gitabo kandi cyashyizwe mu nyigisho z'abanyeshuri ba Uganda biga ubuvanganzo n'andi masomo y'indimi. Usibye kuba cyigishwa no mu gihugu cya Uganda no mu bindi bice bitandukanye by'isi, gitabo gikubiyemo imivugo Song of Rowena kirigishwa cyane. Reka nifashishe Dr. Abbas Chamba, ni umwarimu muri kaminuza ya Makerere mu ishami ryigisha ubuvanganzo, atubwire uko yagize uruhare mu gushyira igitabo Song of Rowena mu rurimi rw'Ikigande. Icyatumye abikora ngo kwari ukugira ngo abakoresha ururimi rw'Ikigande babashe kugisoma byoroshye no guha icyubahiro Okot Bibiteke. Abantu batandukanye bakimara gusoma igihangano cya Okot Bibiteke bagiye batangaza icyo bakuyemo gishobora guhinganza abandi banditsi. Igihangano Song of Rowena cyamenyekanye nka kimwe mu bihangano ijana bya mbere muri Afurika byo mu kinyejana cya 20. Abandi basizi batandukanye bagiye bafatira inganzo kuri Song of Rowena barimo umwanditsi w'inkuru ndende bizwi nka Novo witwa Okello Okuli. Umwanditsi Edward Brishen w'Umubwongereza nawe yavuze ko Okot ari umwe mu banditsi bagize ubuhanga bwo gukoresha ijwi ry'umukina nkuru neza. Song of Rowena yaje gukurikirwa kandi n'ikindi gihangano cyitwa Song of Okol, ari nacyo gisubiza umugabo wa Rowena yamuhaye nawe abinyujije mu nganzo.